Ntabwo nabishaka. Ngo nta soni ufite. Ubundi nshinzi nkawe, ikirara nkawe cyavuye mu ishuri, none siko wagira ngo nahutaniye na karyasi zo mu rugo. Dore uburyo usigaye wambara. N'agasuzuguro kenshi kumuhagarika mu muhanda. Hanyuma yakubwiraga kumbwira iki? Amagambo, ambwira amagambo ngo arankunda, ibiki n'ibiki. Mbega wowe, ntugire ikibazo, sibyo? Runo rugo ni urwanjye, ukaba ntawe uhari hano ni 100%, nta muntu n'umwe wemerewe kugira ikintu atubaza. Hari n'igihe njya nkureba nkavuga ni boss yaratomboye kabisa. Yego se. Ariko se papa Mayi, wasaze? No, reka. Umwanda, buri mwana urimo urakubita, uri kumuhora iki? Nkawe. Uri kumuhora iki? Eh? Uturutse wundi uteye uturutse. Urakora kino gikandara kwana. Puh! Mariza, Mariza, mbona ukanguke, ntabwo bishoboka ko wansiga. Ibyo cyo twagira. Zirawe.